turabanye makuru ba Nyampinga tugenda hirya no hino mu gihugu tuganira n'abahungu ndetse n'abakobwa akaduha inkuru zubaka natwe tukazibagezaho muraho neza ni Nyampinga uyu munsi mu karere ka Ngoma ku ishuri rya groupe scolaire Gahurira twaje gusura Esther akaba ari umuyobozi ushinzwe imyitwarire muri classe yigamo hanyuma agiye kutubwira ku bijyanye n'ubwo buyobozi bwe twagiye Yakoze umutwimana Esther nafite imyaka 14 ahamagarara abandi bana nyine mbayobora muri discipline naje gutorwa ku murenge nturwa ku karere maze kuba umuyobozi nyine nza kubikunda mbona ari ibintu byiza nyine uri se kuba uri umuyobozi haba hari ikindi kintu ukora kigufasha mu miyoborere yawe cyangwa se kigufasha gutinyuka kimfasha gutinyuka ndi MC nyine iyo habaye nk'ibirori bangaragaza nyine gushyushya urugamba kanyongera imbaraga nkumva nyine ni ibintu binshimishije cyane nyine Burya umuntu amugaye nyine aragira abandi biheba ariko njye ntabwo nkeneba Esther umwana mwiza umwana ugira ikinyabupfura ni ukuvuga ngo iyo arimo arayobora abandi bana ni ukuvuga ngo avuga ashize amanga kandi bakabasha kumva inama bagira urabona ko abana n'ubumuga ariko ibyo abandi bakoze nawe arabikora nta kibazo bimutera kandi akabikora yishimye Mwiriwe Esther mukobwa wanjye yego ni karibu je ntabwo nabashije gukomeza amashuri ngo nsobanukirwe byinshi ariko bike namenye nuko kwiga ari ingenzi ku buzima bwa muntu numva rero ari inshingano zanjye kumufasha kubirebana na uniforme kubirebana n'ibikoresho by'ishuri amafaranga y'ishuri mbyitaho kugira ngo nazabashe kugera aho yigeza kuko namaze kumubonamo ko afite ibitekerezo byagutse byazatuma agera kuri byinshi umubyeyi wese ufite umwana ufite ubumuga agomba kumva ko ari inshingano ze kumushyigikira muri bwa bumuga bwe kugira ngo atiheba noneho azabashe kugera kuri byinshi use haba ari ikintu kigize kuko wowe kikakwereka ko kuko watinyutse nyine nta sono kigira kirahari cyane kuko nyine bigeze gutumira abana kujya kureba Jeannette Kagame njyayo nyine biraninyura kera nta umuyobozi nagiraga isoni nyine nkagira ubwoba ariko kuko yarahari umuyobozi byabashije kuma gutinyuka noneho nyine nkavugira imbere y'abantu benshi nyine mu bantu byiza bikaninyura